Umuhigi Siri T Kidamandi A Mahakame guy, man. Nyagatare Trap. Let's go. Akayange Siri. Yeah. AZM Siri. Let's go, yeah. Kenya Chapu yaraje. Murayo ya. Muhore mwumve. Nyagatare Trap. Twaje mu isiri. Akayange Siri. Murazifatira misiri. Twabaziye misiri. Azunguza umufana. Tegemo n'umufana. Nyagatare Trap. Twaziye misiri. Akayange Siri. Muhore twaje. Twabazaniye beat. Beat z'ibimanuka. Numvishe Kinya Trap. Muhereke twaje. Abaho aba mu cyamuro. Hasi hasi mu kayange. Mujye muratwumva. Twabaziye misiri. Turagura tuba. N'abana bo mu Gisaka. Ya. N'abatafite shwi shwi shida. Reka reka. Umva umwana. Kidamande ah ah. Yeah. Ndagwamo kurya. Yeah. Kinya Trap ku mugongo. Ibi bintu ni danger. Bapeti furere. Akayange Siri. Tumanitse amaboko. Makame guy, man. Kandi ni umufuka. Turakuramo gutya. Yeah. Izi beat zidunda. Namwege murazumva. Turabagwiramo gutya nk'ibimanuka birenze gutya. Iyi si yacu igeze ku musozo we. Aba people ntibagikundana, bararyana umunsi ku munsi we. Aba people ntibagikundana, bararyana umunsi ku munsi we. Makame guy, man. Yeah, let's go. Urukundo rwarakonje bantu banyu we. Urukundo rwarakonje bantu banyu we. Aba people bararyana umunsi ku munsi we. Barahirukaho bakakubura, badutega ibirori tugahimbira, tukirukanka tukajya kwa ja kwa Nyagasani akaduhisha, ibirozi tukabicika. Urukundo rwarakonje bantu banjye we. Urukundo rwarakonje bantu banjye we. Ah, yeah, let's go. Iyi si Iyi si yacu igeze ku musozo we. Shwishwita. Iyi si igeze ku musozo we. Ya. Reba we, reba mere yambaye incabure. Cabure za mini zabo. Iyi si aho umwe buri umwe arwanira ubutunzi we. We. Iyi si Iyi si ndagutamo vibe kuko wowe nunzimo. Nunzimo. Mo. Nunzimo. Mo hey ayange yongo yabitsa kuri momo. Kuri momo, kuri momo we. Urarenze nigga, ya, urarenze nigga. Tekereza ukuba bayeho kuri maji, man, bayeho kuri maji. Mwabakire mwe mubikora ute? Ese mubigenza ute? Eh. Ah, mubikora ute? Nshaka kujya muri Amerika, muri Amerika nkajya nayo baby, tukabyara hungu, tukabyara kobwa, eh. Nkajya nayo afokasi kasi kasi, eh. Fokasi jime kane kane kide mike adawan mu maniga yanjye, eh. Mubigenza ute? Mubikora ute? Mwabakire mwe nshaka kubaka etaje, nshaka kujya Kigali, nshaka gukora muzika, nshaka kubaha beat zidundadunda, eh, yeah. Focus G-Man. Ubuzima mucamo burarenze nigga. Tekereza ukubaho, njyewe si uko mbayeho, mbayeho kuri maji. Let's go. Ubuzima ducamo burarenze nigga, eh. Tekereza ukubaho, njyewe si uko mbayeho. Si uko mbayeho. Njyewe mbayeho kuri maji, eh. Njyewe mbayeho nka rubanda rugufi rumwe rukeneye. Kadometse katajya gatoboka, ey. Katajya gatoboka. Abahungu ku mihanda twihiringa we. Twihiringa. Dushaka inoti. Inoti. Dushaka imirimo. Mirimo. Ngo tubone mo. Tubone, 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 tubone. Amahera ufite ubuzima ejo uzagafate. Abahetazi, abagome, abambuzi bakiyongera. Ya siba izo nshuti zikujyana mu kubuyoba amayoga. Siba izo nshuti, mukayoyoba mugasigasiga, ibyaha bikiyongera. Siba. Ubyuka mu gitondo ushaka amahera. Abahetazi, abagome, abambuzi bakiyongera. Siba. Keep the mind, siba izo nshuti zikujyana mu mafuti. Niwe nshuti, niwe nshuti, niwe nshuti, niwe nshuti. Ese ubundi ni igisogote? Yeah, niwe nshuti, niwe nshuti. Ese ubundi ni igisogote? Niwe. Yeah, bivuge gute? Buti, ibi bintu ni munange winjanye, ngo nikwaje, yeah, niganje ibyo ngibyo sinjya mbijyamo, yeah. Sinjya mbijyamo, yeah. Kuri MoMo niho ayanjye ajya, niho ngenjya kuyabitsa MoMo. Baza mama yakubwira wowe. Yeah, let's go. Umva se, ubyuka mu gitondo ushaka amahera, uhiga ubuzima ngo ejo uzagafate. Abahetazi, abagome, abambuzi bakiyongera. Siba maraya, siba. Siba bidafite umumaro. Ubyuka mu gitondo ushaka amahera. Amahera. Abahetazi, abagome, abambuzi bakiyongera. Naburara, yeah. Sinaburara, yeah. Iyo mwijoro nsenganiye bikora, yeah. Sabaja yawe ibintu bizabikora. Ubu tuba RDF, turagukunda kuri, yeah. Turagukunda, yeah, turagukunda tu. Twese afande ndakubaniye, nitwa Maka, mutuyobore natwe tuzayoboka, tuzakora umuganda mu rubyiruko rwawe. Rwanda rwa Gihanga, ndabanye, turagukunda, turagukunda Rwanda rwa Gihanga, watureze neza umuri. Turagukunda Rwanda rwa Gihanga, watureze neza, umuriro turawufite. Rwanda zibi, tembera ujye muri pariki urebe za nyamaswa, uzabona ingagi, uzabona intare ndetse n'ibindi, ntare ndetse n'ibindi. Uzavayo wishimye, mu mutwe wawe haruhutse. Rwanda rwa Gihanga, Rwanda rwa Gihanga. Rwanda rwa Gihanga, urwo mvuga ruzira umwanda shwi. Shwi. Rwanda rwa Gihanga, yeah. Hano mu mahanga dore. Uzira icyasha abaturage bawe urabakwizamo, ibibura bibahunza ukabahatira iryo feza, yeah. Rwanda rwacu rwa Gihanga. Rwa Gihanga, ye no Rwanda rwa Gihanga, Rwanda rwa Gihanga, uru rw'imisozi igihumbi, ufite pariki, ufite iterambere, Rwanda rwa Gihanga. Yo man. Ni umusaza yigarukiye Yarisiga ku gakwete ke, agapantaro gateye ipasi. Gatera ipasi. Ngarutse mbabwira urubyiruko, kura amaboko mu mufuka, kuko u Rwanda rwacu, Rwanda rwacu, Rwanda rwatezeho inyungu, mukuye mu maboko nawe mubisabye, uretse gufata umwanzuro, mwanzuro, umuntu wajyana imbere Kongo ukayifata. Umva se, uru Rwanda turarukunda nk'urubyiruko. Nta kuntu utaruhamya, nta kuntu utaruhamya, kuko rufite abagabo bashoboye. Rufite umuyobozi uduha RDF, turayamanitse ku gipfunsi. Twikaragati n'abiceri, twizeye ko Nyagasani azabikora. Twikaragati n'abiceri, twizeye ko Nyagasani azabikora. Ni benshi benshi bababaye, agahinda karabishe, gusa ntibaheza barasenga umunsi ku munsi, bizeye Imana. Twikaragaswiti n'abiceri, twizeye ko Nyagasani azabikora. Twikaragaswiti n'abiceri, twizeye ko Nyagasani azabikora. N'agahinda mu maniga menshi, n'agahinda mu bukene bwacu, n'agahinda. Ngarutse nsenga nsaba iyo Mana idufashe tubone mura. Ngarutse nsenga nsabira abakene, ibahemura bave mu bwo bukene. Isimina manina hemu imina manina hemu na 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 subhanana subhanana. Kidamandi subhanallah, yabikoze shala. Subhanallah, nsabira abakire Allah bagwezeho ubukire, ubaha ubutunzi nubwo njyewe nazi. Subhanallah, ku mugani wa Karimu, ibi mbivuze nanditse n'ikaramu. Muri hehe Kayange siri? Muri he? Muri he abo bakire? Hey, muri he mutatwereka ko muhari? Hey, muri he ko twebwe turi tayari? Muri he job dukore? Hey, duhora turi tayari. Akayange siri, muri hehe? Mana yanjye, muri hehe? Subhanallah, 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 dore muhira. Dore urabyanze ngo nuko nta mafaranga, ngo ubu nagikwe ma baby yo. Gusa ndabizi Nyagasani wanjye arahari, azadufasha, ndabizi igikwe kizakunda. Ndagukunda nawe urankunda, turabizi, reka tubane. I love you my baby. You know it. I love you my baby. Wowe uzaze n'ibirenge, nza kujyana ku murenge. Anytime nibikunda, nza kugurira udukweto. Wowe uzaze n'ibirenge, nza kujyana ku murenge. Anytime nibikunda, nza kugurira udukweto, udukweto, nza kugurira udukweto. Udukweto, yeah. Chérie, nubwo utabyumvaga. Anytime ninza kugafata, yeah, kugafata, yeah. Naho ubundi kazafatwa, kazafatwa, Yo. kazafatwa, yeah. Maka biri kungora, yeah, biri kungora, yeah. Ndi kubikora gusa ndabikunda, nza gukumbura. Nzagukumbura. Nza gukumbura, yeah, nza gukumbura, yeah. Nza kujyana ni muhira, nza kwerekana bucura. Anytime nza gukumbura, yeah, nza gukumbura, yeah. Ngese ubundi chérie, ugiye ute? Ubu ugiye ute, yeah? Ko nipinda dore ndifise, yeah. Ngo ubundi mfise. Yeah. Wowe uzaze n'ibirenge. Nza kujyana ku murenge. Anytime nibikunda nza kugurira udukweto. Wowe uzaze. Yeah. Nza kujyana ku murenge. Yes. Anytime. Yeah. Nza kugurira udukweto. Shwi. Keep the mind. Makame guy, man.